Mu bizakuryohereza urukundo harimo n'aya magambo atanu ugiye kukubwira, azakubera impinduka z'uburyo wafatwaga n'umutima w'uriya mukobwa. Amagambo atanu akomeye abakobwa n'abagore bakunda kuruta andi magambo yose abaho muri iyi si ni aya ngaya ngiye kukubwira. Ijambo rya mbere ni ijambo ryawe kuri we. Igihe cyose umukobwa cyangwa umugore akenera ko umusore cyangwa umugabo amubwira uko asa. Mu by'ukuri, nk'igihe yahinduye umusatsi we cyangwa yambaye neza, biba ari byiza cyane iyo umubwiye yuko asa neza, asa na bike, ndetse kandi ko umukundira ko aberwa. Iri jambo rinyura umutima we. Ijambo rya kabiri: "Sinzigera ngusiga." Iri jambo, bitewe n'uburyo rivuzemo, rinyura ingoma z'amatwi ye ku buryo bukomeye cyane. Igihe cyose ahora yumva ko iteka muzagumana. Ijambo rya gatatu: "Utuma nishima." Ijambo "utuma nishima" ni ijambo rimwumvisha rikanamwereka cyane ko ari uw'umumaro mu buzima bwawe, ari uw'umumaro mu rukundo rwawe nawe, ndetse yumva hari icyo amaze muri ubu buzima, bimwongerera agaciro. "Utuma nishima" ni ijambo ryiza rinyura amatwi y'abakobwa ndetse n'abagore. Reka mubwire ijambo rya kane. Ijambo rya kane: "Umuryango wanjye uragukunda cyane", cyangwa se "Umuryango wanjye urakwishimira". Wakoresha rimwe muri ayo, kuko iri jambo iyo urimubwiye iteka mu rukundo, umukobwa igihe cyose cyangwa se umugore ahora yifuza kwishimirwa n'umuryango w'umusore umutereta bishoboka cyane, cyangwa ku mugore ahora yifuza yuko umuryango w'umugabo babana wamwiyumvamo cyane ukamwishimira. Bituma yumva akunzwe kandi bituma yumva ari kumwe n'abantu bamukunze cyane. Ijambo rya gatanu: "Ni wowe hazaza hanjye." Akenshi wowe musore, iyo ukundanye n'umukobwa, uba ufashe inshingano zidasanzwe zo kumwitaho, kandi bishobotse yazakubera umufasha. Bityo igihe cyose iyo bimeze gutyo, iyo mukundana urukundo ruhamye, ubwo uba ubonye impamvu ya nyayo yo gutuma uvunika. Nicyo kiranga umugabo ushakisha ibihe byiza n'ubuzima bwiza bwawe nawe bw'uyu munsi ndetse n'ubw'ejo. Uba ubonye impamvu ituma uvunika bishoboka cyane. Igihe cyose uba ugomba kubimubwira, ugomba kubimumenyesha ko ari mu mpamvu zituma uvunika kugira ngo muzagirane ejo heza hazaza hanyu. Iri jambo "Ni wowe hazaza hanjye" rizanyura umutima we, rizanyura amatwi ye igihe cyose ahora akuzirikana. Erega buriya uyu mukunzi wawe aba afite amagambo menshi menshi yabwiwe, ahubwo itandukaniro riri hehe ry'amagambo yabwiwe ntayo uri kumubwira? Aya magambo atanu ni amagambo atanu akomeye, uyakoreshe neza mu buryo bwawe, aragira ikintu ahindura. Aya magambo aguha urugero rwiza rw'imbaraga z'ijambo. Yakoreshe neza utsindire umutima we. Hug life was I am alone.